Reka ntangirane no kubasuhuza, mwaramutse neza mwebwe inshuti zanjye, Imana mwabonye rwose ikingura. Ndakeka yuko wenda ntimwabibonye kuko mutari abanyerondo, ariko abashoboye kuba mwese mugeze hanze mugihumeka, mwabyutse mukabona biremera, mukabona nta n'ikibazo mufite. Ndabasuhuje mwese mweraba, ndabashima cyane, mwahisemo neza, mwe mwahisemo uyu murongo w'Icyeza TV. Uyu munsi mbazaniye igiti gitangaje, ahari ni bakeya baza kuba bakimenya, ariko mu kinyarwanda kino giti bacyita itende. Nicyo ngiye kubabwiraho. So reka rero mbasuhuze mwebwe mutari mwakora subscribe ku Cyeza TV kuri YouTube channel, cyangwa ngo mukore akamenyetso ko guteranya. Menya rwose ntazi niba wenda mukurikira bino bintu ngo murebe yuko Imana irimo kugenda ibahishurira imiti mutari muzi. Nimwigire hino rero, mwigire hino, ntimucikwe n'iki giti. Iki giti ni igiti gitangaje, ntikibacike kuko gifite imiti myinshi kandi kiraboneka. Mutagira ngo ntikiboneka, kiraboneka. Ushobora no gukubitana nacyo abantu barakitereye aho hirya mu ngo muri jaride, nta nicyo bagikoresha. Ariko iki giti ndagira ngo mbanze nkubwire ko gifite imiti itangaje. Iki giti rero cyitwa itende mu kinyarwanda. Iki giti ni ingirakamaro, gifite akamaro gakomeye cyane. Ariko mbere wowe ukigera ahangaha kuri runo rubuga bwa mbere, banza ukande subscribe, ukore no kukazogera kugira ngo uzajye ubona imiti. Rero nawe ugeze kuri TikTok bwa mbere, nawe kandi akamenyetso ko guteranya kandi ukande na like, maze twikomereze turebe ibimera n'akamaro Imana yaduhaye. Iyo ureba rero kino giti kibita itende, ushobora kukireba abazi igiti bita ingazi cyangwa parume oil. Parume oil ni igiti cy'amamesa, ushobora kubyitiranya, ariko iki giti gitandukanye n'igiti cy'amamesa. Ndaza kubabwira igiti cy'amamesa, muraza kukibona aho ngaho imbere. Iki giti rero bacyita itende. Ugiye kuvuga ngo iki giti bita itende se kivura iki? Reka ngaruke nze nkubwire ikintu kivura, ariko banza ukande subscribe wowe, kandi nawe wongere umuryango mugari w'Icyeza TV, cyangwa ukanda akamenyetso ko guteranya, wiyongere ku bantu bazajya babona notification y'ibiganiro nshyiraho. Iki giti rero ukizirikane mu mutwe, iki giti nicyo bita itende. Iki ngiki tugezeho, izo mbuto urimo kubona ahangaha ni imbuto za mamesa, z'igiti cy'amamesa. Ushobora kuba ujya urya amamesa utazi yuko agira nazo imbuto zimeze kuri. Abantu barimo kubyitegereza neza bagira ngo ahari ni ibinyomoro, ariko ntabwo bino ari ibinyomoro, ahubwo ni imbuto z'igiti cy'amamesa. Ntuze rero gufata zino mbuto z'igiti cy'amamesa ngo uzitiranye na kiriya giti. Kiriya giti cyo gifite imbuto zijya kumera nk'iz'umuzabibu, cyera nk'imbuto zijya kumera nk'umuzabibu. Umuzabibu mwese murawuzi. Rero uyu munsi ni kiriya giti nicyo nahisemo kubabwiraho. N'iki ngiki cy'amamesa nacyo nzaza mbabwire umuti wacyo, nacyo gifite umuti wacyo. Impamvu nzanye kino giti cy'amamesa nkacyegeranya na kiriya giti bita itende, ni ukugira ngo utazakekeranya iyi mbuto z'igiti cy'amamesa ngo uzitiranye na ziriya mbuto z'igiti cy'itende. Ushobora no kuba ureba igiti cy'itende ukagira ngo ahari ni umuzabibu. Ntabwo ibyo bintu ari byo, ntaho bihuriye. Zose ziri muri classe imwe, ariko zose ziri muri classe imwe, ariko kimwe cyitwa itende, ikindi kikitwa umuzabibu, ikindi kikitwa igiti cy'ingazi, ingazi mu kinyarwanda. Niba ari abantu mwegeze kubona igiti cy'ingazi, munyandikire aho ngaho muri komanteri. So reka rero ngaruke inyuma nsubire kuri kiriya giti bita itende. Kiriya giti bita itende gifite imiti myinshi cyane, imiti myinshi. Nivuga ngo ni imiti myinshi, ariko wumve ko ari myinshi. Ariko hari imiti ibiri y'ingenzi.
hari imiti ibiri y'ingenzi. Iyo miti ibiri y'ingenzi wakwibaza uti mbese iyo miti ibiri y'ingenzi ni iyihe? Nabyanditsemo aho ngaho hejuru, nakubwiye ngo ikiriya giti cy'itende cyongera ibise by'umugore ugiye kubyara. Impamvu ni uko kiriya giti cy'itende iyo umugore ageze muri periyode ya nyuma yo kubyara agakoresha kiriya giti cy'itende, cyongera umura, gituma umura waguka maze umugore yajya kubyara akabyara neza. ngira ngo urabyumvise. Ndasubiramo, kiriya giti cy'itende ikintu kimara cyongera ibise ku mugore ugeze muri periyode ya nyuma yo kubyara. Ikindi cya kabiri cya kiriya giti cy'itende tukiri ku bagore ni uko cyongera feri. Murabizi yuko hari abagore bajya babura amaraso, ni ukuvuga ngo iyo uriye kiriya giti cy'itende uri umugore kikongerera feri, mu kinyarwanda ni ubutare. Ubwo butare rero kiriya giti cy'itende kirabwongera, ni ukuvuga ngo kiragenda kikasanga icyo bita hayimuglobine. Hayimuglobine ni agace kari mu mubiri gakora amaraso. Ubwo ni ukuvuga ngo igiti cy'itende cyongera hayimuglobine kandi giha imbaraga abasirikare b'umubiri. Wabyumvishe rero ko icyo giti cy'itende ntushobore kuba wareka kuba wagikonsoma. Ikindi ku bagabo noneho niho tugeze. Yemwe bagabo nimuze munyegere. Abagabo ku giti cy'itende, abagabo bananiwe gutera utubariro kubera amasiterese, abandi byaracitse kubera yuko aragenda nta tubaraga afite agahita yiryamira. Uyu munsi wa none nje kukubwira ko kiriya giti cy'itende cyongera akanyabugabo, cyongera imbaraga. Abagabo benshi bagiye barya kuri kiriya giti cy'itende bashoboye kubaka ingo zabo neza, bashoboye kubaka ingo zabo neza. Ni ukuvuga ngo urubariro rwavuyeho bararuteye ndetse bigenda neza, nta waciye mu cyanzu, rwose byaratunganye. Rero bagabo mwegere kiriya giti cy'itende. Wavuga ngo se kiriya giti cy'itende gikoreshwa gite? Kiriya giti cy'itende bagikoresha barya ziriya mbuto zacyo, barya ziriya mbuto zacyo nk'uko ushobora kurya waba warya pome, cyangwa se nk'uko ushobora kuba warya urunyanya, niko ukoresha kiriya giti kiriya giti bita itende, cyangwa uko warya umuzabibu niko ushobora kuba warya kiriya giti cy'itende. Ushobora rero gufata igiti cy'itende ukanakengamo juice warangiza ukayinywa. Rero igiti cy'itende ni ingirakamaro mu buzima bwacu. Ikindi, igiti cy'itende cyongera abasirikare, kandi igiti cy'itende gikomeza amagufwa. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite ikibazo cya marazme cyangwa ashitisme, abo bose marazme bivuga imbasa, abarwaye bagize ikibazo cy'imbasa n'agakwega, abo bose bakoresha kiriya giti cy'itende maze bakongera amagufwa yabo agakomera. Nubwo mvuze ngo baragikoresha agakomera, uwarwaye nka marazme, muzi ko ikibazo cy'imbasa, amaguru y'umuntu aragenda wenda akagendera imitego, ntabwo yagororoka ariko yakomera. Imiti ni ingirakamaro nka kino giti cy'itende, ntimwari muzi akamaro kacyo kandi wenda mwajyaga mukibona. Rero reka ngusabe kugira ngo nawe usharinge ino video igere hose, kandi nawe ugeze ku Cyeza TV bwa mbere kuri YouTube channel ukande subscribe kugira ngo uzajye ubona notification, kandi nubona ari na ngombwa yuko ukora share uyikore. Ahasigaye umuti nakagaruka. Ndabakunda cyane, mugire amahoro, muhahe muronke, Imana ibahe umugisha. Reka ngusabe, niba hari umuti utasobanukiwe kandi ukaba uwukeneye, yuko wakwandika muri komanteri, yaba ari aho ngaho kuri TikTok muri komanteri, cyangwa se yaba ari kuri YouTube Icyeza TV, hose wakwandika
ukabaza ikibazo kijyanye n'umuti, yaba ari inyunganizi ushaka gutanga nabwo wakwandika aho ngaho muri komanteri, maze tukazajya dushobora kubana dusubizanya ibibazo ndetse twungurana ibitekerezo. Ushobora rero nawe kuba unanafite n'undi muti uzi wagirira abandi bantu akamaro, wakwandika izina ryawo muri komanteri ukavuga uti uno muti muwugeze ku bantu. Erega ntituzapfe nka wa mugabo nababwiye bitaga Ruganzu, wacaga mu musozi akambuka akagenda, ariko yajya gupfa agapfa nta munyarwanda n'umwe abibyiye. Niba Imana yaraguhaye ubumenyi, nawe gerageza ubutange maze bigirire isi yose akamaro. Urakoze cyane wowe wumvishe iri tangazo.